sanga hari abahungu bafashe umwana hariya hepfo barimo kumukubita nge nzamuka nje kubibwira umukuru w'isibo yitwa nde yitwa Jamari yitwa Muhutu Jamari Vianne nge mpigereye ubwanje n'amagambo yanyibwire n'ubari hano nabisubiramo arangira avuga ati abahungu banje ntabahari mba mbatumyeyo ndamubaza abahungu ukorana nabo nabahe bameze bate ngo nge mfite abahungu ngo yugiranye ikibazo nabo ngo bahita bajya bagahita bakuraho bagakiza umwanda n'amagambo yanyibwiriye Amakuru y'iraswa rya Niyo Mizero Pacifique warutuye mu mudugudu wa Kirura mu kagari ka Nyabugogo mu murenge wa Kigali akaba ari mu karere ka Nyarugenge yamenyekanye mu gitondo cy'ukuri tariki 17 z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka w'2020 ubwo twahageraga bamwe mu baturage bashyize amajwi yabo ejuru dore yuko banavuga ko bakeka ko uwihisha inyuma y'uyu mugambi mubisha ari uwitwa Aniseti uzwi ku izina rya Murundi ngo ahoraga babwira ko ari umuCID ndetse ngo n'udashatse ko amutereta ari umukobwa akamubwira ko azamwica ubundi uyu mugabo wapfuye ni nkaho yatubereye igitambo tugenda tuva mu rugo twavuye mu rugo mu masamo twari twigiriye Nyabugogo None ubwo ngo duhura nabo bahungu kubera bayi bamaze iminsi anyandikiramo umwe meshaje umuhungu mugufi ntago muzi izina ariko meshaje ndayifite hari muri telefone na nomero ze ndazifite muri telefone noneho kubera nyine ngewe nashakaga kumukunda akajya avuga ngo nzakwicisha nguzambona tumunyuzeho tugiye Nyabugogo ahita avuga ngo muradusuzuguye ngo buretse ngo mwewe tuzabagobanya ubwo ngo turakomeza turigendera tuzamuta tukigera mu rugo twumva nimba ari isasu ryavuze ntago tubizi twaje duhuruye n'abandi bantu tuba tubonye umuntu yarambara yaho ngaho mu busanzwe abo bantu babwira ko ari bantu ki abo bantu sinza akazi bakora ariko bavuga kuko ngo bari abasirikare nimba aribo ntago tubizi bivuze ngo muhangayikijwe n'ikibazo cy'umutekano wanyu biraduhangayikishije kuko iyo umuntu atangiye kugambanira undi muntu ntago biba ari byiza ntago byatubera byiza nta n'umutekano twagera muri kariti uyu ni umudugudu wa kagari aya kagari ni akahe ni umudugudu wa Kiruhura muri Nyabugogo sawa urakoze cyane hamu Dore nari ndi kumwe n'uyu Amashuri yanyu turaza kuyahisha Amashuri yanyu turayahisha Uratubwira uko byagenze n'urupfu rwa nyakwigendera munakomoze ku kibazo cy'umutekano muke muvuga muri kubona Ngiye uko nabibonye nari ndyamye ndi kumva ikinamico noneho numva ikintu kiraturitse ngira ngo nibuye bateye kwibate noneho ndabyuka mbyutse nsohotse mbona umuntu agaramye hano mbamo hariye mbonye agaramye ndavuga ati mudutabara umuntu arapfuye noneho hari undi mudamu n'umugabo we umugabo we n'umudamu bari bafataniye hariya mbona abapolisi babiri bari kubafatanura umugore akavuga ngo njyewe ntabwo murekura mutwicane cyangwa mutujyanane ubwo noneho mu gihe duhagaze duhure ndavuze induru ndabate mudutabara umuntu baramwisha kuko yaragaramye hari kuvirirana amaraso haba haturutse undi mugabo uba muri uru rupangu araza arangije mu gihe tugitabaza umuntu arapfuye abo bapolisi bahise batwirukankana batubwira ngo musubire mu nzu duhita dusubira mu nzu uwarashwe yitwa nde yitwa Pasi irindi ntaryo nzi ubwo ngubwo umugore w'abaraje amwicayeho abata umugabo wanjye muramwishe ati nanjye nimunyishe tujyane bambwira ngo uri iki kiye ngo ndi umugore we ubwo bahita batwirukankana tujya mu nzu ibyakurikiyeho twagiye mu nzu turikingirana tuza kubona amatara bahise barizimya ryaha muri kaga sinzi ibindi bakurikijeho rero baje nyuma nitwagarutse nyuma baje gutwara umurambo murakeka yarashwe n'abo bapolisi se
abapolisi noze ko twasohotse tukahita tuhasanga abapolisi nta n'imyota 5 ishize ubwo yaba yarashwe n'undi muntu wahe murakekera squad rya pasi ryaba ryatewe n'iki ryatewe n'imvururu yaribaye hano abantu barwanye bamaze kurwana baragera abari baje gutabara duhagaza aho ngaho bimaze no gukemuka ubwo bisa nk'ibirangiye twese dutaye niho utagiye kumva twumva baramurashe abaturage bashimangira ko umukuru w'isibo hari icyo azi ku bijyanye n'iraswa rya Niyo Mizero Pacifique ngo dore ko ari we wari ucumbikiye izi nsoresore zitahwemaga gukanga abaturage zibabwira ko ari CID ngo kandi nyuma y'iraswa rya Niyo Mizero ngo bahasanze abantu babiri bari bambaye impuzankano ya polisi amazina yanjye nitwa Uwera Solange nazamutse ku mugoroba mvuye gusura umuntu urwaye dusengana nje nsanga hari abari guserera hari umukobwa uba hariya murumuna we yari yaje kumusura noneho mukuza kumusura asanga ari kumwe n'uwo murundi Anisette Anisette rero twayatubana cyura abagore ukuntu abakobwa ukuntu tubana ari ikibazo noneho mukuru we aramubaza ati se ni gute wowe uri kumwe na Anisette Anisette w'umunyamabara gutya mukuru waba mukubise urushyi amukubise urushya Anisette arisaza ati watugakubita umwana ati nsanzarira ati wamuhejeje hanze ati none uramukubise ngo turi kumwe ati kandi njye simuzi ati uri kumbeshyera ngo ngewe ngo ndongora abaminere undi ati wenda kuzi mfite SMS zawe muri telefoni waranamuhamagaye ndabibona ndayitaba ati sinabyihanganira noneho umukuru w'isibo aba arahageze ati none mwitonde ibi bintu tubikize mwitonde ati wowe mahoro ntabwo wagombaga gukubita murumuna wawe wagombaga kubibwira ubuyobozi mahoro ati se naza kukubwira ubuyobozi ikibazo cy'umwana waje kundeba bakarinda ubwo baba bamugirira nabi ati rwose namukubita nanjye mbwira Anisette nti itonde uyu mwana ni umushyitsi wowe wakwishimira ari umwana wawe mbwira Jean Marie ko yikora ibintu mu masaha 3 y'ijoro arangije barasakuza barasakuza nangije mbwira uwo mukobwa nti wa mukobwa nturishyano ni njye nagukubita bakankatira 140 ni kubera ko ntireba ibintu ukoze aha ngaha areba abantu bose uteranyije mpita nizamukira ngeze aha haza undi mugabo uhara ngo ni Frank babaga bari kumwe na Anisette ati njye nakubujije abagore n'abana aha muri karitsiye none ugeze no mu bana no mu bakozi ati nta soni Anisette ahita avuga ngo urasuzuguye ngo ngiye ukavuga ngo ndongora abana wa mugabo Frank ahita avamo bamuhaye urushyi abamwongeye urundi noneho ubwo umugore wa Frank nawe baraje batangira gufatana bararwana ishati wapfuye Anisette uwo nyiro guteza ibibazo waje kuza kwicisha wapfuye noneho arangije bararwanye bararwanye wapfuye ntago yarwanye ntago yigeze arwana wapfuye noneho rero barakomeza bararwana bacana imyenda haza undi mugabo sinzi izina rye n'abari bahari barabakiranura jamara ati mureke tubikemure ngereye sinongeye gusubira hari ahubwo icyo nabonye bacicishije Anisette ahita azamuka yirukanka ageze haravuga ati henga nze mite mbereka mbemeze mbere kuko mbigenza mpita mbwira nyirigipangu hariya nti tabara ukuri abantu mu nzira wabona agiye kudutera amabuye mbwira n'abana ntimukinge butike vamuve mu nzira duhonge wabona agiye kudutera amabuye tugeze ku buriri nko mu minota 30 twumva isasi riravuze mpita nsohoka niruka nka ndavuga nti wasanga ari b'abahungu banjye basohotse bagiriye nabi nsohotse nsanga mama anje aravuze atarapfuye mbona umugore nawe ari kugundagurana n'abapolisi hariya bari kugundagurana ngenda nirukanka ngiye nsanga pasi baramurashe mbona pasi ari gutitimira noneho akabwira umugore wa Frank ngo niyigire ngo igire wa gakobwa ngigireyo ngigireyo umwaci igiti abaramukubisa amukubisa umugore ahita azamuka azeruka nka ati mama shema ati dore pasi arapfuye Claudine ahita aryama kuri pasi ariko mu bigaragara pasi yarenganye azizusa barwana ntiyarwanye yari afite akana ke k'amezi 3 yabagateruye yari ahagaze hariya nanjye nari mpagaze aho ahubwo yaciye hariya agiye kugura fantara kwa Claude kuko twe twari tumaze gukinga n'uwo Frank mukumurasa bamurasi hari arengana ntiyigeze abijyamo ngo urwo rupfu rwa pasi barashe amaboko uwo barashe amaboko ni wo warwanye we n'umugore we ku ruhande rw'umutekano wahangaho uhagaze utubusanzwe imibanire yanyu na pasi nako imibanire yanyu n'uwo murundi iteye uwo muntu w'umurundi rero ngo na Anisette twebwe ntiyari amaze iminsi hano ni nk'ukwezi twabonaga yiyemera ahamagara telefoni ngo nibafate ngo nibafunge ngo ngo araje ngo disipi ngo wakirehe
mbese twabonaga icyo ahamagara ibintu by'umutekano ntituzi byari by'ibyiwe kuko n'ukwezi kumwe arahamaze kuko se yasambanyaga abana bato ii twabonaga abakobwa binjiramo basohoka bakaza no kuvoma hano urabona ko mfite akazu k'amazi bakaza bakavoma ahangaha uwuje umunsi si wazagejo murakeka pasi yishwe n'abo bapolisi yishwe n'uwo murundi cyangwa yahamagaye baramwica nese ko twabonye pasi ari gusamba tukabona abapolisi babiri bahahagaze bari kurwana ko n'umugore wa Frank nawe yari ahari twamenya kandi abapolisi uko wabonaga wabonaga ikote ryanditseho polisi nta zina wabonaga ntabwo wamenya ngo ni abapolisi b'u Rwanda ntiwamenya ngo ni abajura bateye icyo wabonaga wabonaga ko polisi yanditse ku mugongo gusa barinze batwara umurambo hakiri abo bapolisi babiri twahise duhamagara inzego z'umutekano baranaduhurura bose baraza ubundi baratwirukana murasaba iki twebwe turasaba umutekano yuko na leta yacu yarewa ikajya imenya abo bantu ikabakurikirana kuko nk'abo bantu ntitwababona ariko uriya muntu pasi warenganya atarwanya atagize gute bakwiye kurengera uburenganzira bwe bagashakisha uburyo babona uriya ni seti n'abariya abantu bakorana twe tukazareba niba koko ari aba leta y'u Rwanda bakora kuriya cyangwa ari abajura batwihishemo cyangwa n'imitwe y'iterabwoba yabirara nko mu mashyamba tutabizi cyo nicyo dusaba leta ngo ibidufashemo kuko n'ubundi yari yarayiduhuriye bishoboka bose baje ariko n'ubundi mwana tuvuganira rwose bakara ko atari imitwe y'iterabwoba yaje irimo kurasa abo bayobozi baje bigeze babasha guhura n'uwo mu Anicet ntawe babonye kuri ubu Anicet ari he ntabwo tubizi icyo numvishije yampamagaye saa cyenda arambwira ngo bamushakire telefone ngo telefone ye nini ngo bayitwaye ngo bayimushakire ngo mubwire ngo nuko mwuko hari ngo ukomeze ndangije ndavuga nti ibyo ntago mbizi ibyo wateje hano nibyo bihari pasi mwamuvugishije kuri telefone mwe pasi yapfuye bamujyanye n'abantu Anicet nge yampamagaye avuga ngo mushakishirize telefone ndavuga nti ibyo simbizi ngo umwuka wahumeze ndamubwira nti si umwuka uwo wateje ni wo uhari nsanga hari abahungu bafashe umwana hariya hepfo barimo kumukubita nge nzamuka nje kubibwira umukuru w'isibo yitwa nde yitwa Jamari yitwa Muhutu Jamari Vianne nge mpigereye ubwanjye n'amagambo yanyibwire n'ubu ari hano nabisubiramo arangira avuga ati abahungu banjye ntabahari mba mbatumyeyo ndamubaza abahungu ukorana nabo nabahe bameze bate ngo nge mfite abahungu ngo iyo ugiranye ikibazo nabo ngo bahita bajyayo bagahita bakuraho bagakiza umwanda n'amagambo yanyibwiriye cyane ko rwose mbese urumva ko we bacumbitse iwe n'uwakoze ibara nawe wiyita ngo ni umusiyayidi nawe yahise yiruka agiwe cyane ko yasigaranye n'ikote rye cyane ko yahamagaye ngo bamuhere imfunguzo z'aho yakodeshaga ngo bazimuhere umukuru w'isibo bivuze ko ibyo byose umukuru w'isibo hari icyo abiziho kuko yari abacumbikiye yari azi uburyo akorana nabo yari afite yewe uwo muntu ajya no gupfa yari ahari avuze ko akemuye ikibazo bivuze ko uwo mukuru w'isibo hari icyo abiziho kuri ubu ari hese uw'isibo uwo mukuru w'isibo inzego z'umutekano zamujyanye njyewe rero icyo mpamya cyo nanashimangira cyo ni uko ntabwo pasi yaba yishwe n'abapolisi b'u Rwanda nk'uko abaturage babivuga njyewe icyo numva nkeka nahamya ko n'abapolisi n'abasirikare basigaye bitwikira bakambara imyenda bakaza gusebya igihugu cyacu icyo nicyo mpamya nshingiye no ku basirikare bacishije kuri televiziyo tukabibonera byari ukugira ngo dukanguke tumenye yuko mu gihugu cyacu harimo abasiga isura mbi igihugu cyacu bityo rero ubwo mwabasha kutuvuganira nk'itangazamakuru inzego z'umutekano zikabanza zikaza zikatwegera zikaduhumuriza byibura tukamenya niba abo bantu bishe pasi koko ari abapolisi b'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se ari abandi bitwikiriye ibyo ngibyo bakaza gukora amabara bagira ngo basige igihugu cyacu isura mbi icyo nicyo twifuza ari nacyo dusaba
cyane yuko urumva namayobera niba abantu baje bambaye imyenda ya polisi tukababona ko ari abapolisi tukumva ngo ni aba CID bakaba babaga muri twebwe tutabizi icyo dusaba nuko badufasha bakabasha kudukura mu gihirahiro tukamenya n'uburyo twazajya twitwara nuko twifata amagambo yanjye nayo ku murongo wa telefone tuvugana na Niyibizi Jean Claude umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kigali yavuze ko inzego zirebwa n'iki kibazo zatangiye ibikorwa by'iperereza anahumuriza abaturage batuye muri uyu mudugudu twebwe nk'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze nyine babaye ikibazo nk'icyo ngicyo abaho gutanga amakuru hanyuma akabaho no gutabara birumvikana inzego rero zabikurikiranye ariko inze yaba ribu yaba polisi buri rwego rufite uruvugira cyo habaye kese nk'iyo ngiyo y'urupfu izo nzego nyine ziba ziri mu iperereza kuvuga ngo yarasiwe iki cyo nicyo sinahita nkigusubiza kubera ko ni nta iyo report cyangwa se ibiva mu iperereza biba bifite urwego rubishinzwe hanyuma yarashwe nande uravuga uti abantu bari bambaye impuzankano ya polisi ese bituma habaho nyine iperereza kugira ngo barebe bamenye nyine bamenye wagize uruhare muri iryo raswa ry'uwo abaturage ubwoba ni bwose icyo nababwira ni ugutuza kubera ko n'ubundi inzego z'ibanze biciye mu irondo ry'umwuga basanzwe bafatikanye umunsi ku munsi nciye no ku makuru abaturage batanga abo bantu babaye nk'abashyamirana n'ubundi irondo ry'abaturage rigira gute rirabakiza nyuma niho habaye izo insida ariko na abaturage nabasaba ko bashyira umutima mu gitereko n'ubundi turahari nk'inzego ndetse n'irondo ryabo gufatikanya umunsi ku munsi kubacungira umutekano hari umukuru w'umudugudu nako ku mukuru w'isibo ishyirwa mu majwi n'abaturage ngo ndetse ibyo nababwiye ko ngo afite abantu bakorana nawe ngo bishyizemo bagomba kumwica aya makuru yo mwaba mwayamenye ese ngo dore ko atuba agatoki kane wari ucumbikiye abo ba CID bavuga batatu abaki bavugaga ko ari aba CID aya makuru yo mwaba mwayamenye bihagaze bite oya ayo makuru yo nta makuru dufite ameze gutyo amakuru atangazwa n'abaturage batuye muri uyu mudugudu wa Kiruhura bavuga ko uyu mwana bikekwa ko yaragiye gusambanywa na nise tuzwi ku izina rya Murundi ndetse n'abaturage ngo bafite andi makuru yimbitse bari bajyanywe ku rwego rw'ubugenzacyaha ribo kugira ngo bakorwe iperereza mu gihe ngo uyu Aniseti ndetse n'aba basore bandi bavugaga ko ari aba CID bari bacumbikiwe ku mukuru w'isibo ngo bo bamaze gukuramo akabo karenge BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.